mu macumu, nyuma yo kubura, haleluya, nyuma yo kubura babandi wakundaga ugasigara uri umwe, nyuma yo kubura ibyishingikirizo wari ufite, nyuma yo kubona ko watawe, tunga muri wowe birashoboka, tunga muri wowe uvuga ati byose birakunda, kandi aho Yesu yageze byose biremera, aho Yesu yageze byose birakunda, aho Yesu yageze byose birashoboka. Tugiye gusengana, tunga muri wowe muraho neza abakunzi ba Alliance Official. Reka mbabwire ngo amahoro y'Imana bane namwe, wowe udukurikira uri hanze y'igihugu, uri mu Rwanda, aho uherereye hose, wowe udukurikira turagushimiye. Dufashe umwanya dushimira wowe wakanze subscribe kuri YouTube, ugafata umwanya wawe ukadukurikira, ukaba wakana subscribe, ukadushikira mu buryo bwose. Imana iguhereza umugisha kandi nkwifuriza kugubwa neza, kandi Imana y'amahoro ikwiyereke, Imana y'amahoro yumve gusenga kwawe, Imana y'amahoro yumve kwinginga kwawe. Ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Nkwifurije ko nawe kuri uyu munsi impundu zavuga iwawe, nkwifurije ko nawe kuri aya masaha impundu zavuga iwawe, nkwifurije ko nawe bitewe n'igihe uzumvira iki kiganiro, nkwifurije ko nawe waba uhiriwe mu bwoko bw'Imana, nkwifurije ko nawe Imana yamanura amashimwe, nkwifurije ko nawe igihe wahereye ujya kuvumba amashimwe y'abandi kirahagije, igihe wahereye uri kujya kumva abandi bashima, ukavuga ese mwami njyewe byagenze bite, ukavuga se Mana njyewe nacumuye iki, naje kukubwira ngo ntacyo wacumuye, ahubwo nawe impundu zivuga iwawe mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Amazina yanjye nitwa Bijou Alliance, ndabakunda cyane, ndabakunda. Imana ijye ibampera umugisha, ni ukuri kwe Mana muraba agaciro ku buzima bwacu, muraba ingenzi ku buzima bwacu. Imana ijye ibaturindira, Imana ijye ibampera umugisha, ni ukuri ko Imana turabakunda cyane. Dushimira mwebwe mujya muduhereza ibitekerezo, mukatwandikira, mukatubwira ati bimeze gutya na gutya, namwe muduhamagara muduhereza ibyifuzo. Imana ijye ibampera umugisha, kandi bitewe no kwizera ufite, bitewe no kwizera kwanjye, tuzi ko Imana ishoboye byose. Iyi Mana ni Imana itagikoze isoni, haba mu byago haba mu makuba nibwo bumana bwayo. Amen. Haba mu bigeragezo ubamo, haba mu ntambara ubamo, byonyine kuba ugihagaze nuko ikigufashe. Igihe kimwe umugabo witwa Yobu yarageragejwe, arangije Satani ijya kumusaba kuri Yesu. Ndagira ngo mbabwire ntago ibigeragezo byose biva ku Mana, hari n'ibigeragezo Satani ubwayo ajya gusaba bigaturuka ku Mana. Amen. Rero intambara urwana ntabwo ari wowe wa mbere, ntabwo ari wowe wa nyuma, ahubwo hagarara mu kigeragezo, ushikame, usenge. Hanyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Uyu mugabo bita Yobu yageze igihe ngo arangije ngo Satani ngo ari gutembera, ngo arangije ngo aza kumusaba Yesu. Haleluya. Ngo arangije ngo kumumusaba, ngo arangije ngo abwira Yesu ati Yobu yabuzwa n'iki kugukorera, ngo n'ibintu byose wamuhaye, n'abana beza wamuhaye, n'imitungo myiza wamuhaye, n'imitungo myinshi wamuhaye, ukamuhereza n'umugore mwiza, ese yabuzwa n'iki kugukorera? Amen. Irangije Imana ibwira Satani, amubwira ati Yobu ntabwo ankorera kubw'ubutunzi afite, nta nubwo ankorera kubw'umugore mwiza afite, ahubwo ankorera, haleluya, ankorera kuko yamenye akankunda, akabana nanjye akaramata. Imana ishimwe. Ntabwo twizereye Imana kuko hari icyo yaduha, kuko yaduhaye ubutunzi bwinshi. Ntabwo twizereye Imana kuko yaduhaye byose tuyisaba, ahubwo tuyizera bitewe n'uko twayimenye. Imana ishimwe. Iyi Mana tuyizera bitewe n'uko twayimenye. Amen. Niyo mpamvu ikigeragezo kizaza ukabona yabivuyemo, ukabona yarambaraye, yasubiye kunywa inzoga, yasubiye mu byaha byose, uzamenye ngo yakunze Imana bitewe n'icyo yari imuhaye. Imana ishimwe. Ntabwo yakunze Imana bitewe
nuko yayimenye, ahubwo yakunze Imana bitewe n'ibyo yamuhaye. Niyo mpamvu muzabona bamwe babivuyemo, ukabona umuntu yari umupasiteri, ejo bafunga urusengero ukabona yabivuyemo, uzamenye ngo n'ubundi yaraje gukura Imana ibyinyo, kandi iyi Imana yacu ntabwo bayikura ibyinyo bene data. Imana ishimwe. Tugiye gusengana muri aya magambo y'Imana. Mbazaniye amagambo y'Imana, Imana ishimwe, avuga ngo nimuhumure, Imana iracyakora. Imana ishimwe, nimuhumure, Imana iracyakora. Imana iracyakora bene data, upfa kuyizera gusa, upfa kuyizera gusa, Imana iracyakora. Amen. Ndetse dufite ibimenyetso birenga kimwe, birenga bibiri, bitwereka ko Imana izatugirira neza, bitwereka ko Imana iri mu ruhande rwacu. Dufite ibimenyetso ko nubwo hari ibintu bisa nk'ibyari biduhagurukiye, dufite ibimenyetso bitwereka ko na nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Dufite ibimenyetso bitwereka ko nyuma y'agahinda, nyuma y'umubabaro hari ubundi buzima. Imana ishimwe. Ngiye kukubwira ngo humura, isaha yawe nuko itaragera. Ihanganira igihe, wihanganira igicuku, utegereze igitondo. Inkoko yabika itabika, amaherezo buzacya. Imana ishimwe. Inkoko yabika itabika, amaherezo buzacya. Katubanze dusenge Imana, tuyishimira, ubundi twinjire mu ijambo ry'Imana. Uri Imana nziza, ushoboye byose, nta kikunanira. Twarakubonye mu bihe bigoye, twarakubonye mu gahinda, twakubonye uri Imana ikiza intimba, twakubonye uri Imana ikiza uburwayi. Izina ryawe nirishimwe, nuhabwe icyubahiro yuko waturinze, uturindana n'abacu n'ibyacu. Nyamara benshi bagiye ahacecekerwa, ariko twebwe turacyavuga ngo izina ryawe nirishimwe mu kanwa kacu. Ntabwo ari uko dukiranutse, ahubwo Mwami Imana turi abanyabyaha, n'imbabazi zawe uba watugiriye. Izina ryawe nirishimwe. Ijambo ryawe rirambwira ngo ugiye kukuvuga abanza ave mu bidatunganye. Nyemerera ubanze watubabarira gukiranirwa kose watubonyeho. Ijambo ryawe tugiye kumva reka ritubere impamba n'urwego bizatugeza mu ijuru. Ijambo tugiye kumva reka riduhembure mu izina rya Yesu. Abihebye nibumvira ijambo reka bahembudwe mu izina rya Yesu rifite imbaraga. Amen. Tugiye gusoma amagambo y'Imana ari mu Migani ibice 3 guhera ku murongo wa 5. Haravuga ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Imana ishimwe. Reka dusubiremo. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Amen. Aya ni amagambo y'Imana dusomye ngo wiringire Uwiteka. Amen. N'imbaraga zawe zose n'ibyawe byose. Imana ishimwe. Ngo we kwishingikiriza ku buhanga. Amen. Twiringire Uwiteka. Mu makuba twiringire Uwiteka, mu byago twiringire Uwiteka. Amen. Ngo twe kwishingikiriza ku buhanga ubwo ari bwo bwose. Amen. Ngo twe kwishingikiriza ku buhanga. Birashoboka ko hari abantu tugira ibyishingikirizo, tukagira ahantu twegama. Amen. Ariko Bibiliya iravuze ngo twe kwishingikiriza ku buhanga ubwo ari bwo bwose. Imana ishimwe. Hari igihe kigera umuntu akadwara, yamara kudwara akajya ku bitaro, akumva ari kuribwa, akumva afite intege nkeya. Yagera ku bitaro bakaba bamubwira ngo nta ndwara tubonye. Amen. Ibyo ni ibyishingikirizo. Hari igihe twishingikiriza imbaraga nyine z'abantu. Amen. Ariko Bibiliya tubwiye ngo twe kwishingikiriza ku buhanga ubwo ari bwo bwose, ngo twiringire Uwiteka. Hari igihe ugira agahinda muri wowe, ukumva Imana yarakuretse, ukumva Imana yaragutereranye. Hari igihe muri wowe ibibazo biza, ukumva ni wowe ibibazo byaremewe, ukumva mbese ugize kwiganyira no kweba mu mutima wawe. Hari igihe ubukode bukumaraho igihe, ukumva Imana yarakuretse, ukumva Imana yaragutereranye. Hari igihe ugira ikigeragezo cy'urubyaro, ukumva Imana yarakuretse, ukumva Imana yarakwibagiwe.
ukavuga se Mana ngewe nazize iki, ukavuga se Mana koko hari icyaha nakoze. Ni ukuri ko Imana pe nta cyaha wakoze mama, nta cyaha wakoze. Wowe wiringira Uwiteka gusa, utakwishingikiriza ku buhanga ubwo ari bwo bwose. Hari igihe umuntu agera akakorera perime bikanga, akagenda umunsi wa mbere bikanga, uwa kabiri, uwa gatatu bikanga, akavuga se Mana ngewe hari icyo nacumuye, hari icyaha cyo mu muryango mfite. Ariko humura, hari Imana igize igasibanganya inguma, hari Imana igize igaseruka. Ahandi ubona byararangiye, ahandi ubona ibintu byarashizweho akadomo, hari Imana igize igahagarara ikavuga ati mwana wanjye nasezeranye nawe ko nzabana nawe mu byago no mu makuba, musezeranye ko nazigera nkutererana. Imana ishimwe. Ntabwo Imana yadutererana, ntabwo yakora ikosa ryo kutubabaza. Aleluya. Ngo hari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Aya ni amagambo y'Imana dusomye, ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose. Haleluya. Naje kukubwira ngo komera ushikame, komera ushikame. Inkoko yabika itabika, amaherezo buzacya. Wowe komera ushikame, ukomera ushikame ku rubyaro rwawe uko byagenda kose. Haleluya. Haracyari ibyiringiro. Wowe komeza ushikame uko byagenda kose, hari Imana igize ikagutabara. Wowe komera ushikame uko byagenda kose, hari Imana izaza ikivuga ku buzima bwawe. Uko byagenda kose, hari Imana igize iseruka ikabana nawe. Byonyine kuba ugihumeka, uri umukandida w'ubusinzi. Byonyine kuba ugihumeka ukavuga ati Yesu ushimwa, uri umukandida wo kugirwa neza n'Imana, uri umukandida wo kuvuga ngo nanjye birashoboka. Wowe muri wowe vuga ngo birashoboka, vuga ngo birashoboka. Akazi umaze iminsi usengera, vuga ngo birashoboka, vuga ngo haracyari ibyiringiro. Ubukode umaze igihe kirekire, vuga ngo birashoboka ko nanjye natura mu yanjye. Wowe gira muri wowe ngo birashoboka. Amen. Abantu benshi twarihebye. Haleluya. Turebera Imana mu byo itarakora, tubona nta cyizere. Ariko naje kukubwira ngo gira muri wowe birashoboka. Amen. Muri wowe byose birashoboka. Upfa kwizera Imana gusa, ukabona ko ari Imana ishoboye byose, ukumva ko ari inyembaraga. Amen. Muri ibyo yaravuze ngo nta bwoba dufite, ngo twasenze Imana. Ubwo bufite n'ubwikiye mu bye. Amen. Ubwo bufite n'ubwiki. Hari Imana yagiye ku musaraba iravuga ngo byose birarangiye. Amen. Ikintu bigusaba wowe yizere gatoya gusa, uyigirire icyizere, nurangiza uyizere gatoya gusa. Wowe egera Imana gusa, egera Imana, niwishingikirize kuri buri kimwe. Amen. Hari igihe twishingikiriza ku miryango, ukavuga ati okay, mfite imiryango ikomeye, mfite imiryango myiza, uko byagenda kose ntago nabura umuntu mfasha. Amen. Warebesha amaso y'umubiri ukavuga ati ku bijyanye n'amafaranga icyo cyarakemutse. Amen. Ariko Bibiliya iratubwiye ngo niwishingikirize kuri buri kimwe cyose. Ubundi reka mbabwire, mu gihe ucyumva ko ufite ba anko, mu gihe ucyumva ko ufite ba shangazi, mu gihe ucyumva ko ufite ba anti, amen, aho ngaho uracyari kurwana, ntabwo uramenya imbaraga z'Imana yacu. Uracyafite ibyishingikirizo, uracyafite kwishingikiriza. Ntabwo urumva imbaraga z'Imana, ntabwo urumva mbese uburemere bwo kwizera Imana, kuko hari ba anko wizeye, hari za famiye zirenze wizeye. Uravuga ati anytime iki ngiki kibaye nafata telefone nkahamagara anti wanjye, nkahamagara kuze. Yego ibyo birashoboka, no kubagirana umugisha. Niyo mpamvu kirwana,
niyo mpamvu hari ibintu bikigutera ugahita uvuga ati oh my god, oh man. Imana ishimwe. Naje kukubwira ngo wowe ni ijambo ry'Imana ribivuga, ntabwo ari njyewe, ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose. Ubwo umutima wawe wose urawuvana kuri ba anko, urawuvana kuri ba anti, urawuvana kuri babyara bawe, urawuvana ku bantu muziranye, uwushire ku Mana, ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose. Amen. Nyine wumve ko nta yindi decision ihari atari yo kwiringira Imana. Imana ishimwe. Mu gihe rero ukicara ugategereza ko iki kibaye, wahamagara umugabo wawe akaba yakigukorera, mu gihe ukicara ukavuga ati iki ngiki kibaye, mfite umuntu wo kukinkorera, ari uko natasenze. Niyo mpamvu hari ibintu bikigutera ukavuga ati ntacyo, ejo bikagaruka, ejo bundi bikagaruka. Ndagira ngo mubwire, nta muntu ukampara ku buzima bwawe usibye kuziringira Imana. Amen. Ukumva ko Imana ari ishoboye byose, ukavana bya bindi tubonesha amaso y'umubiri, ukabivanaho, ukavuga ati igisigaye ni ukwizera Imana n'umutima wanjye wose. Aho ni hahandi Imana izaza ikabana nawe. Aho ni hahandi Imana izaza igatangira chapitre y'ubuzima bwiza kuri wowe, igatangira chapitre y'ineza ku buzima bwawe, igatangira kuzana amashimwe afite imbaraga ku buzima bwawe. Amen. Ndagira ngo nkubwire uko wagira amafaranga kose, uko wagira amafaranga kose, nta muganga uzabona ukuvura agahinda ko mu mutima. Nta muntu uzaza ngo kuvura igikomere watewe n'umusheri wawe. Nta muntu uzaza ngo kuvura igikomere watewe na famiye yawe. Nta muntu uzaza ngo kuvura igikomere watewe n'umuntu atari Imana yonyine. Atari Imana izaza ikavuga ati mwana wanjye nkusibanganyirije inguma. Mbese uko wagira amafaranga kose uzagenda uvuga ati ngiye gusohoka mare nk'iminsi 2 ndi kurelaksa ndabantuje. Okay, uratuza muri iyo minsi 2. Imana y'amahoro ihabwa icyubahiro. Uratuza muri iyo minsi 2, mukanya nurenga kuri ya mazi. Imana ishimwe. Kagahinda karita kagaruka mu mutima. Amen. Kagahinda karagaruka mu bitekerezo, mu bwonko bwawe. Kagahinda karahita kagaruka. Usibye Imana yonyine wakwishingikiriza. Ni wishingikirize ku kintu icyo ari cyo cyose. Ayo mafaranga ukaburetse gatoya kuyishingikiriza, ukavuga ati Imana, nshobozwa byose nawe umpa imbaraga, nyemerera unshoboze. Ahanjye hararangiye, amaboko ndayamanitse. Igisigaye nkeneye kubona ineza yawe, nkeneye kubona wifuza ku buzima bwanjye, ukavuga ati ndayamanitse. Imana ishimwe. Ukavuga ati ndayamanitse. Igisigaye ni uko waza ukangirira neza. Igisigaye ni uko wagaruka ku buzima bwanjye. Naho mu gihe ugifite ibintu ufumbatije mu ntoki, utazi guhereza Imana icyubahiro, utazi kuvuga ngo ubite, ni wowe nishingikirije. Ndakumenyesha ko amasengesho yose wasenga, ubutayu bwose wasenga, n'ubundi ujya gusenga uvuga ati nasenga natasenga iki kirakoreka. Imana y'amahoro ihabwa icyubahiro. Naje kukubwira ngo humura, tunga muri wowe ngo birashoboka. Bwira icyo kigeragezo ngo birashoboka, bwira ku gahinda ngo birashoboka, bwira kimwe cyose cyakubayeho karani uvuga ngo birashoboka. Uvuga uti haracyari ibyiringiro ko muri njyewe. Amen. Havamo abana nk'abanyina w'amahanga. Imana ishimwe. Na Sara yumvaga ko bidashoboka, Aburahamu yumvaga ko bitashoboka, bo bari bararangije gucura. Amen. Ariko arangije yumva muri yo ngo birashoboka. Aravuga ati noneho wite nkubwiriye icyizere ku myaka 90. Imana y'amahoro yabwa icyubahiro. Nanjye ngiye kwitwa mama, ngiye kuba nyirakuru w'amahanga. Amen.
yararangije kubona ko nta kintu cyo kwishingikiriza afite. yari yishingikirije umutantine wiwe, arangije ngo abwira Aburahamu, amen, ngo genda umutere inda. Haleluya. Aramwishingikiriza, arangije nawe amaze kubyara uwo muja we si ukumusuzugura, aravuga ati oya, aka gasuzuguro ndagahaze. Amen. Aravuga ati noneho wite, birashoboka. Oya, birashoboka. Nukuri pe, birashoboka. Tunga muri wowe birashoboka. Ubundi wizereye Imana. Tugiye gusengana, wowe unkuriki, tugiye gusengana, ariko utunge muri wowe ngo birashoboka. Nyuma y'ibi ngibi byose birashoboka. Nyuma y'agahinda, nyuma yo kubabara, nyuma yo gutotezwa, nyuma yo kutabona amahoro, nyuma yo guteshwa agaciro, nyuma yo kunyura muri bya bindi byose by'ibihanda, nyuma yo kunyura mu macumu, nyuma yo kubura, haleluya, nyuma yo kubura babandi wakundaga ugasigara uri umwe, nyuma yo kubura ibyishingikirizo wari ufite, nyuma yo kubona ko watawe, tunga muri wowe birashoboka. Tunga muri wowe uvuga ati byose birakunda, kandi aho Yesu yageze byose biremera. Aho Yesu yageze byose birakunda. Aho Yesu yageze byose birashoboka. Tugiye gusengana. Tunga muri wowe birashoboka, ubundi wizere gusa. Birashoboka n'ukuri. Tugiye gusengana, ariko wizere. Nutizera nta cyakorwa. Wowe tunga muri wowe, mbese Imana iragusaba kwizera gatoya. Kwizera niko kuduhesha bya bindi byose twabuze. Kwizera niko kugenda kukatubanisha n'Imana, ikaduhereza bya bindi byose dusaba. Imana ishimwe. Tugiye gusenga. Mwami ushoboye byose, uri Alufa, uri Omega. Mwami, tubabarire ko twatambikiriye, tubabarire ko twagize intege nkeya mu buzima bwacu, tukumva ntibishoboka, ariko tumaze kumva ijambo ryawe twizeye yuko bishoboka. Twizeye ko abana twabuze twabahabwa nawe. Twizeye ko abatunaniye ari wowe uzi ukabakora uzi neza. Twizeye ko n'ibyo utarakora ari wowe wabikora. Twizeye Mwami Imana kugiye kuduhesha n'ibisubizo byacu. Izina ryawe nirishimwe. Twongeye kwizera. Ni wowe wenyine ugira icyo urema, warangiza ukagikomeza. Nyemera uremere ababyeyi, nyemera uremere abapapa, abasore n'inkumi, nyemera ubaremere mu izina rya Yesu, kuko bagize muri bo birashoboka. Nyemera ibidashobokera abana b'abantu, kuri wowe birashoboka. Niyo mpamvu uko ikibazo cyaba kingana kose, twizeye yuko wagishobora. Twizeye yuko waza ugasibanganya inkuma, uko na bya bikomere byose ukabisibangana. Imana ishimwe. Mwami, tuguhaye icyubahiro. Uri Imana ishoboye byose. Nyemera ukomeze uzubane natwe. Imitima igukeneye uyibone. Abavanye Mwami Imana, abavuye mu kwizera bitewe n'ibigeragezo barimo, bakaba bakugarukiye, nyemerera ubeze ubatunganye, ubasibanganyirize inguma, kandi ubahereze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Mu izina rya Yesu. Amen.